Ntabwo nzi gutereta. Hey, y'all, come look at this. Ya bindi ngo wambabarira, ngo chéri, ngo oya, ayo magambo sinayabona. Njye none nzamubwira amagambo make: ngwino tubane, niba udashaka igendere. Nta guhendahenda. Ubundi bakunze kuvuga ko abasitari banakundwa n'abakobwa. Hari n'abo nyambwira nkabona bari kunyidundaho, ni akazi kabo, nshya nzabeho njyenyine n'Imana, nta mugore. Ariko buriya ngewe si kuri amanibo, abantu bafite abagore ndabubaha cyane, nubwo wanyima ku nzoga. Uzi umugore yatangiye kukubwira umunyu washize, amakara yashize, buji yashize, yagera mu ku bintu bituma gitenge wanga gushaka. Yagera ku gitenge none. Tubura ibintu yarakeneraga sampo, urumva? Yesu Kirisito atubura amafi yarababaje ati: "Musigaranye angahe?" Niba baramubwiye imwe, atatu, ati: "Muyazane." Arayatubura. Yesu Kirisito ajya gutubura umugati, yafashe ibuye arigira umugati, amazi yayahinduye divayi. Bivuze ngo yakeneraga sampo. Ubwo nta kintu yagufasha, nta kintu ufite. Imana ifasha uwifashe. 你别笑。要做一个专业的演员吗？ Aho abantu batera intanga ku mafaranga makeya, ariko buri muntu wese azajya atererwa intanga igihe akeneye gutererwa intanga. So turimo iyo service kuyidecentralizinga kugira ngo ye kwitwa.